Aha ngo rero onanje nanone mbasuhuza ambashimira uburyo ki mudahwema kutugaragariza urukundo amukunda ibiganiro aho tubagezaho umunsi iku ubundi. Ese waba awifuza akumenya abyinji cyangwa se ushaka gusobanukirwa abyinshi kubijyanye n'ubuzima abw'imyororokere cyangwa se sex muri rusange, dukurikire ako kunyaza sex asigaye ubashe kuba wasobanukirwa abyinshi ku buryo obwimbitse. Ari ubwa mbere ubonye video uzacu kandi ukaba wazikunze, kanda subscribe asigaye umanuke egato ukande no kunzogera kugira ngo utazongera gucikwa n'ibiganiro auto twakugeneye umunsi ikundi. Dore ko amagara aseseka ariko ntayorwe, dukurikire rero usobanukirwe ebyinshi. Ikaze nungiye kubaha ikase na anone nyubu ngubu nkaba angiye imibonano umuza bitsina uri munsi ikuba ashakanye ari byiza yewe bikaba ari ni ibyingenzi. Imibonano umuza bitsina ni kimwe mu byibanze mu gusigasira cyangwa se mu gushumangira umubano hagati yaba ashakanye. Uretse kuba iki ari gikorwa agituma habaho kurushaho gusabana ndetse no kwegerana biruseho, burya imibonano amuza abitsina hari indwara azirinda umuntu uzimwe na zimwe mu gihe abikora buri munsi nkuko byemezwa n'abahanga mu bijyanye n'ubumenyi bw'imiterere n'imikorere y'umubiri wa muntu. Kwifashishije ubushakashatsi butandukanye twakusanyije zimwe mu mpamvu z'ingenzi zigaragaza ko imibonano mpuzabitsina ari ingenzi by'akarusho iyo ikozwe buri munsi. Bihuse rero reka aduhere ku mwanya wa mbere, ibyago byo kurwara kanseri ya prostate biragabanuka. Atwifashishije ubushakashatsi bwakozwe n'abanyeshuri biga muri Harvard University bwagaragaje ko abagabo bakora ejaculation inshuro nyinshi, nyamara aba bagabo amahirwe cyangwa se ibyago byo kuba abarwara kanseri ya prostate bigabanuka ku kigero cya 22%. Kwihuse ereka atunyarukire ku mwanya wa akabiri, birinda kurwara ibicurane n'inkorora. Nkuko bigaragara mu bushakashatsi bwakorewe muri kaminuza ya Wilkes, umuntu ukora imibonano mpuzabitsina byibura akatohora abasirikare benshi bahangana n'ibicurane ndetse n'inkorora. Niba akabiri mu cyumweru cyangwa se inshuro ebyiri mu cyumweru zishobora kugabanya ibyago byo kuba warwara izi indwara, urumva ko muri make ubikora buri munsi bigeraho izi ndwara zikaba nk'amateka mu buzima bwe. Twibuse reka atunyarukire ku mwanya wa agatatu, umuntu ahorana itoto. Uburya ngo umuntu ukora imibonano mpuzabitsina uburi imunsi umubiri uhorana itoto nkuko bigaragazwa n'umushakashatsi akaba n'umuganga w'indwara zifata ubwonko uwo muri Scotland David Weeks. Ku mwanya wa kane, ububabare mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ahora agabanuke nk'uko ubushakashatsi bubigaragaza kandi ukabigarukaho cyane nk'uko no mu kandi kazi ibigenda, ikintu uyo uri kukimenyera ugeraho ukumva ari ibintu byawe koko. N'imibonano mpuzabitsina nabyo rero nuko, kuko ahanini mbahaye nk'urugero umukobwa awisugi ndetse n'umukobwa wabikoze ekeji ububabare biba abitandukanye, amahirwe iyo gusama ariyongera. Aha rero akaba ari ku mwanya wa gatanu, ubushakashatsi kubijyanye n'uburumbuke ndetse n'ubugumba bivuga ko umugore uko akora imibonano mpuzabitsina buri munsi bituma ashobora gusama abyihuse, urumva ko muri make iyi nayo ari imwe muri izo mpamvu.
kumwanya wa agatandatu ari nawo turaba adusorejo iki ikiganiro bigabanya umuvuduko guhanga ayika abantu benshi ahaneni bifwe no muvuduko w'amaraso ukabije ariko urumva ko nguhaye umwe umuti ushobora kuba wakurinda kugira umuvuduko w'amaraso ukabije. Ubushakashatsi rero bwakozwe muri 2005 bugaragaza ko abantu bakora imibonano mpuzabitsina bagira ubushobozi bwo kurinda ubwonko bwabo kunanirwa no guhangayika ugereranije n'abandi. Urumva ko muri make ibi ngibi bishobora kuba byarinda umuvuduko w'amaraso.